Ese ni gute bakwinjirana mu nzu batatoboye? Like, ariko abajura b'iki gihe Badushinja inzira. basigaye bafungura. Ikindi, hari ikintu bajya bavuga ngo abajura hari ukuntu bagutera imiti. Ca iyo Ni miti, kuko baduteye imiti. Twasinziye Kuko nk'abapfu. nta Nibwo yibutse ko ari buhindure, bagiye kureba ati: "Yewe," ati: "Cya gikapu Ngo n'igikapu cyanjye bagitwaye." Bagitwaye. Mana, abajura baragasa. Abajura ni babi. Abajura ni babi pe. Bacu. Batwibye, mutugirire impuhwe n'aka kavido mugasharinge. Gashenge, nyaboneka mujye mwibuka gushyiramo akantu k'akagufuri. Tutari tubizi ibyo bintu byaducanze pe. Ibaze sha, gufuri nayiguze, reka nze nyibereke. Uri kumwera ibyaha. Reka mbereke, reka mbereke. Do ingufuri, nahise ngura igifuri, ingufuri. Ubwenge Indi iri ku buzubujije. muryango, naguze na yandi ikuraho ikajwi igihe. Ubwenge buzubujije ibyatambutse. Ubwenge busubije Ubwenge ubwatambutse. Ako nyine iyo umenya Ariko nta ubwenge kundi. ubutaha Ariko ni tuzamubereka kuri kamera bro. Tuzamuzana kuri kamera, ni ibyo twiyemeje, kuko ni agasuzuguro. Bimaze kuba inshuro Bimaze zingahe? kuba inshuro zingahe umuntu agusize hanze n'iki? Kandi ikigaragara cyo biragaragara ko umuntu utwiba ari umuntu utumenyereye, ntabwo ari umuntu uje nonaha ngo aze apfe kwinjira mu nzu y'umuntu gutyo. Ni umuntu usanzwe agize ute? Azi nyine ubundi umuntu ukwiba ni Atuzi ni ijute. umuntu kibondi kwangara akaba. Kutwiba kamera twagiye alimentation. Bikurikira ba mama bakibyina zouk. Hagarara, ririmba, ririmba, reka tugeze ameza ntereke batanyama. Naragutekereje ndi mu misatsi nganiturungane ingobi na amayaya inzozi zanjye, amahoro yanjye, kubaho kwanjye nuko umuremyi abaga banafatanya. Ayaya, inzozi zanjye, amahoro yanjye. Hello everybody, uyu munsi wa none twagarutse nk'abavandimwe batatu, ni Fada Family. Ngewe ndi Mifaba Jackson, mugenzi wanjye uri hagati. Mifage Stefi. Okay. Keza Beninye nk'ibisanzwe. Uyu munsi murabona ko ntabwo twishimye, twagize ikibazo, batwibye. Ariko nyine nk'ibisanzwe ntabwo ari byiza guheranwa n'agahinda, sibyo? Ntabwo ari Ntabwo ari byiza. byiza guheranwa n'agahinda. Dukoze buriya iyi video, batwibye, baducucuye nyine, abajura murabizi ko bisanzwe bibaho, ariko natwe umuntu watwibye tugomba kurara tumufasha. Guys, ni bya bindi bavuga ngo murabizi nkunda kubaza ngo, nkunda gutangira mvuga nti: "Nizere ko mumeze neza, n'abatameze neza ejo bazamera neza." So twe tumaze iminsi twimereye neza, turi muri show, nta kibazo dufite, ariko nyine kuri uyu munsi batugendereye, muri iri joro badusuye. Guys, abo twabibwiye bose batubwiye ngo turabatese. How? Ese ni gute bakwinjirana mu nzu batatoboye? Like, ariko abajura b'iki gihe Badushinja inzira. basigaye bafungura. Ikindi, hari ikintu bajya bavuga ngo abajura hari ukuntu bagutera imiti. Ca iyo Ni miti, kuko baduteye imiti. Twasinziye Kuko nk'abapfu. nta kuntu niba waryamaga, tuvuge niba waryamaga utinze, ukaryama saa, tugenda ni saa 8 cyangwa se na saa 9, noneho ukaba udakunda gusinzira. Urabizi ko abantu benshi muri iyi minsi ntabwo bagikunda gusinzira, bakajya kumva nka saa 9 uricuye, saa 8, saa 11 gutyo. Ukajya Akantu ko kugira. Ubu rero ntabwo byigeze bibaho. Ibaze ko Rero tutagiye ukuntu no kuri twese toilette. tungana, nta muntu n'umwe wigeze yumva ikintu yumva nyine N'akari gukoma. Noneho guys, ibaze ko ufite akazi saa 2. Bisanzwe bizwi ko ari nk'itegeko, saa 1 urabyuka ukajya kwitegura. Saa 3 umusore uri aho Njyewe zageze agisinziriye. Saa 3 nibwo nari Kandi yari nicuye, kujya mu kandi mu kazi saa busanzwe Ubwo yari yicuye, mwumve ibyo kwicura pana no kubyuka ngo uvuge ngo ugiye kwitegura ugiye mu kazi. Murumva ko Ubwo ari rero, ikibazo, kandi mu busanzwe gusinzira bikunda kuba ikibazo, tukazinduka tukabyuka mu gitondo. Ubu rero mubona ibi bintu dufite aha ngaha pe, turanashonje. Wibaze ko batwibye ikintu, buri kintu cyose. Cuisine yose baducucuye, ubu twabuze aho dutekera, nta gaze, ntaki, ntaki bro. Ni uko byifashe. Ubu tuvuye kugira ngo igifu kibone icyo gifata. Gusa nyine nk'inshuti zacu, abantu mudukunda, mudukurikira. Noneho ikindi kintu twari turi kuvuga kuri uburyo uyu abyuka saa 1 akaba yagejeje saa 3 akiryamye, ibyo bintu bitangaje. Noneho yabyutse aritegura, agiye kureba inkweto ngo yambare na silipa arazibura. Habe n'urukweto Habe n'urukweto rumwe bamusigiye. Habe n'urukweto na rumwe. Noneho agiye kureba ngo urebe ko byibuze yateka icyayi akagenda anyweye, asanga gaze batwaye, Rero guys, amata batwaye. Ni ibibazo. Ibyo Ariko kurya mbese n'umushonje birenze. Ni umushonji mara. Bibaho, ariko niba hari umuntu udukurikira akaba ari umujura, mujye mugira impuhwe pe. Mujye mugira Mujye mugira impuhwe, mureke kwiba. Ibyo mugira impuhwe basi, uvuge ngo niba utwaye n'ibyo byose urasigana kamwe ari bwambare, man, uzi Cyangwa se kuko na silipa do. Cyangwa se niba ukeneye Twambaye ibisa. Niba ukeneye n'ikintu, urumva ushobora kuba ukeneye ikintu ku muntu, ukabaza ukamubwira ati: "Nyamara wankoreye kano gafavor," sibyo? Ariko ntumwibe. Ese abajura iyo ngeso ko bayigira? Umujura ntacyo bayitayeho. Ntacyo bayitayeho, bashaka kugira ngo abone, sinzi. Gusa ibyo ntabwo ari sawa. Niba hari abajura badukurikiye, ariko ndakeka Ariko nta nta mujura mujura udukurikira. udukurikiye. Ntawe kabisa, keretse ayiguyeho ino videwo nakuba impanuka, ariko nta mujura udukurikiye, twe dukurikirana n'abantu b'aba VIP gusa. Gusa Ikindi? Umva. Guys, niba nawe wari umutesi nkatwe, ufunga iserire n'imbere ntushyiremo ingufuri, tangira ubyige, bikore, bikore. Ujye ucunga na mbere yo kujya kuryama. Niba ugiye kuryama, Nabo ujye ubanza uzenguruke. Ndo birananiye. Baba Barebe bashyizemo koko akantu. niba wafunze neza, sibyo? None dore ibintu Bazi ko baturishije umuntu bakasanga. ashonje. Dore utuntu bari kuturisha ni ukusha umujura agasoma agapfa nabi. Ubu tugiye ku igihe bino njye bifata nk'ibyabo. Guys, rero reka mbabwire. Tugiye kunywa ibibebeza. Abajura bari bamaze kutumenyera, si ubwa mbere batwibye, ni nk'aho batwifatiye. Kuri iyi nshuro rero twafashe umwanzuro wo kugira uti Umujura ejo Biza telefone mpamagara. Aye, uretse ejo tuzabashyira umujura, tuzamushyira hano kuri Uzi kamera. guys, namara cyane. gufatwa tujya Ejo umujura kubera. tuzamushyira kuri kamera, tuzi neza ko ari bufatwe. Kuko natwe twafashe imyanzuro yacu Twafashe kubera ko imyanzuro. si ubwa mbere batwibye. Si ubwa mbere, maze kuba ingeso. Ni Kubona akageso bro. kubona ugura akantu k'agakweto icyumweru kimwe bagahita Kimwe bakagukura, bagahita bagatwara. hashira Twambaye ukwezi, umunsi umwe, man, biba bikaze. Hashira ukwezi bakongera bagatwara izindi, none bagatwara n'ibindi bintu by'ingenzi. None isi ubu ngubu ngiye kunywa iby'abana. Nkundira kwirira nubwo nabyutse nshaka guteka. Ngewe ko ndi Usanga nta gaze hari. Iby'abana. Byanciye umugongo. Gusa nyine abajura mufite ikibazo gikomeye Nta cyane. munoza, gusa kano kantu kararyoshye da. Wavamo. Ni ibibebeza. Ni ibibebeza. Bitumye muri bebeza. Gusa Kandi nyine muzima. umuntu uri kudukurikira atarakoze subscribe, waba uvuye kuri video ugahita uyireba, tugusabye gukora subscribe kugira ngo ujye ukurikira amavideo yacu. Kugira ngo ejo nidufatisha n'umujura, uzarebe agashya uzabibone ko kagomba twamufashe. Ikindi kandi, kuko tuzabishyira hano kuri kamera. Tuzabishyira aha ngaha. Tuzamu umva. Tuzamukanura. Tuko pamoja na weye na ni weye ni nani? Byose. Umujura nitumufata tuzakora iki? Tuzamubebeza. Tuzamukanda. Tuzamukanda. Kumubebeza cyangwa kumukunda. Tuzamukanda. Ariko Mana we! Rero ni ikibazo gikomeye cyane. Cyane, ikibazo gikomeye pe. Turababaye. N'uburyo twaryamye nta kwicuza. Ariko nyine mwafungure. ntitwabibatura. Hanagura intoki. Nkoresha ikanzu. Ego, wabikoze ute? Ejo mufungurire, njye Sinafunguje neza se? Guys, nyine turabakunda mwebwe, nta nubwo muri abajura. Nubwo mwebwe mwanatwiba. Nta kibazo. Mwanatwiba. Abantu bacu. Batwibye, mutugirire impuhwe n'aka kavido mugasharinge. Ngashenge, nyaboneka mujye mwibuka gushyiramo akantu k'akagufuri. Tutari tubizi ibyo bintu byaducanze pe. Yibaze sha, gufuri nayikuse, reka nse nyibereke. Dore uri kumwera ibyaha. Reka mbereke, reka mbereke. Do ingufuri nahise ngura, igifuri, ingufuri. Ubwenge indi ku butubujije. muryango naguze na yandi ikuraho ikajwi. Ubwenge buzubije ibyatambutse. Ubwenge busubije Ubwenge ibyatambutse. ako nyine iyo umenya Ariko nta ubwenge kundi ubutaha ariko ntabwo nimufata sha, nta wundi mujura uzongera kutwiba. Nituramuka tumufashe tuzamukandra. Ntabwo. Tuzamukubita. Buriya disi aba yicishwa ahangaha buri kanya, buri kanya, agira ngo yumve amakuru, arebe n'uko ibintu bimeze, arebe n'uko twifashe. Buriya si ko yaduciye Si amabere. wowe bibye, byagenze Amaguru. umuntu bibye. Guys, Ujye niba muri nawe comment, waribwa, ujye muri tubwire. Comment. Man, uzi ko kwiba Tubwire ukuntu birababaza. byakugendekeye n'ukuntu wari Iyo umeze. wakwiba Ese akantu wowe iyo bakwibye ubasha kurya? Urarira. Ubasha kurya? Mwebwe Ndi muri kwahira. Ese bakwibye urarya? Ugaherana n'agahinda nkawe ega, nta mpamvu, sibyo? Hari abo biba bakagenda bakarya. Oya, bashobora. Nawe warize. Oya, ntabwo narihe. Warize, yarize. Ibaze aho umusore Nta muntu yifata. n'umwe. Ibaza umusore yifata akarira we sha, njyewe Akicara byambabaje akarira. tu. Ariko nyine guys, nawe ari wowe. Utarira se. Fata uragira ugiye kwambara inkweto. Nakuririye. Ubuze n'akakweto, habe n'urusiripa bro. Habe n'urusiripa ko zari hasigaye ka high heels kanjye kamwe gusa, agatera mujye mu kazi. Yabanga akabi gasekwa nk'akeza, ariko nyine. Njyewe musaza wanjye bamucucuye, nta na kamwe asigaranye. Byibuze ngewe hari aka high heels nsigaranye, nzagutiza utere mujye mu kazi, ubuzima bukomeze. Iyo ukorera amafaranga wongere ugure inkweto koze, birakaze. Ubu ngubu banyemereye aga high heels, nidukubitana nakubisemo aga high heels Uragusigiye icyo se, inshuti yanjye? Ari akabumoci ka silipa. Akamoja ka silipa abonye tubiri, hari akamoja ka silipa. Niba ufite ka Steve. aga Air Force Kamifage. Uba ukabitse aho hafi, nambara nimero 38, wandike muri comment umbwire ati uri utuye hano, nzaza ngafata. Ndeba ibirenge, njyewe high heels yanjye ngo turi gusimburana kugera nta mwate mfite. Cyakoze nuko musekenge yanjye asa nabi, niriwe niruka. Ngira turebe. Kirasa nabi. Ntabwo hamwemereye mwate. Ndazi niriwe niruka sese, nari nambaye ibirenge, reba harasa nabi pe, munsi y'ikirenge cyanjye. Niriwe niruka rata nambaye ibirenge. Akarere. Yaba ni igihugu cyose akazuba kavuye sha, imvura yanaguye, ewe umunsi w'umugisha. Mbese byabaye ibibazo, ariko nyine nta kundi. Ah, Ntugaheranwe n'agahinda. Kera. Igihe wahuye n'ibi bintu, uri kutubona twishimye, ariko mu mutima Guys, reka turababaye. mbatere story. Ariko ntabwo twabigumana. Kanze mbatere story za kera. Sorry, barampamagaye, kamanze ndebe ibyo ari byo, wasanga ari wa mujura agiye kungarurira ibyanjye. Aho wa mujura. Kabe bukubye. Aja uri kumwera byati. Oya, ndi kumwe gusa nyine. Ninde? Kamubwire ko ndamuhamagara nyuma, gusa mukomeze nta kibazo. Umva. Bibaho. Turabiromboya. Umva, ndaza guhamagara mu mwanya, ndi muri shoot. Gusa nyine batwibye, baducucuye, ni ukuri ndaje guhamagare, twari turi kwikorera. Isi yose irabimenya, namwe mubimenye. Karibu se. Yego. Namwe muzajye mwirinda. Guys, turabakunda, niyo mpamvu tuba twabwiye ibintu byacu byose. Kugira ngo oye gusa ni Mujye byiza, munirinda. ni byiza. Ushobora kuba ubu ngubu umaze iminsi urangara, sibyo? Cyangwa se Sorry, narwaye. Nawe bishobora kukubaho, ariko nyine niba ducishijeho ibi ngibi, n'undi wese byamubera isomo. Ariko nyine twebwe nidufata umujura, tugomba nawe kumubereka mukabibona. Agomba kuba intangarugero rya Isomo ry'abandi. Agomba kuba intangarugero ry'abajura bose. Kandi it's true, ibintu turi kubabwira, we are serious. Uriya mujura turamufata, tuzamuzana hano, tuzamubereka. Kuri kamera, bro. Tuzamuzana kuri kamera, ni ibyo twiyemeje, kuko ni agasuzuguro. Bimaze kuba inshuro Bimaze zingahe? kuba inshuro zingahe umuntu agusize hanze n'iki? Kandi ikigaragara cyo biragaragara ko umuntu utwiba ari umuntu utumenyereye, ntabwo ari umuntu uje nonaha ngo aze apfe kwinjira mu nzu y'umuntu gutyo. Ni umuntu usanzwe agize ute? Azi nyine ubundi umuntu ukwiba ni Atuzi ni ijute. umuntu kibondi kwangara akaba ni umuntu uba usanzwe akuzi, yarakugenzuye, avuga ati: "Ndahera ahantu n'ibi ibi n'ibi," sibyo? Ibintu nk'ibyo. No guys, muribuka kera, sinzi niba ubu ngubu bikiba, Ngo hari ibintu bijya bibaho ngo bakagusinziriza. Bakaguterura, bagatwara ngo n'amatera. Bagatwara amatera. Ibyo ntabwo Noneho byatubayeho. ngo hari n'ukuntu ibyo ntabwo byatuba, ntabwo bizanatubaho. Niyo mpamvu tugiye guca Ngo ariko agasuzuguro bibaho. k'abajura. Noneho hari ukundi baza bakaza muri chambre yawe, bagafata valise yawe, ubwo bagusinzirije, bakazinga imyenda yawe, bagakubita muri valise bayikuye nko muri garde-robe. Bari no kuyizinga shaka. Bakazinga, bagashyiramo, bakuzuza ibikapu, bagasohoka. Bagafata n'amatero Narangiza bakigendera, mana. Kibaho cyane kabisa. Ikindi kintu, niba uzi ko Mu bihugu byacu niba uzi ko, niba hari umuntu uzi ko abajura nyine azi ko ahantu haba wenda se, cyangwa se abajura bakunze kumumenyera, ujye wirinda gusiga ibintu byawe byandagaye. Tuvuge nk'amatelefone, amamashini, ibiki, ngo bisigare nyine bigize, kuko hari ukuntu abajura bagutungura bakakwiba bya Aza mu bintu. isegonda rimwe. Bagahita babitwara, ukajya gusa ugasanga utuntu twose. Ngewe sinzi, njye nkunda kuraza ibintu ku musego, na telefone n'imashini n'ibiki byose. Noneho Byinshi. Umusego. Ariko atari byiza kubiraza. Nyine ntabwo mbiraza iruhande rwayo, ko nyine mbiraza ahantu nyine nzi ko bitari Hafi. batari bugire. Ubwo nyine urabasinyaye. Niyo Kuko yango nyine bakwibye, usiko batazagira bakwibye ikintu kimwe, telefone ari bari ingenzi. kukumva bayanze. Oya, bazagaruka sawa. Ko twejo tugomba Abijura. gufata imbwebwe. Ntimukazongera. Hanyuma rero guys, ariko abajura kuva na kera bahozeho. Muribuka ko kera abajura basaga kubiba, bakaza nijoro. Umva, ariko abajura batera ubwoba nijoro. Ndabyibuka barazaga sha, waratinyaga. Njyewe se Iyo abajura barazaga, jama agahita yiyorosa mu maso, akipfuka. Icyo gihe nari ndi umwana. Hari umwana, nanjye nari umwana, ariko njye sinatinyaga nkuko wowe watinyaga, wahitaga wiyorosa. Ibyo ngewe kera natinyaga ibintu byose bivugiye Noneho tugahonda amajerekani. Kuko hari igihe uzi si impamvu Ukumva natinyaga. ugahonda ibiryo ngo Jasanaga yabyukaga. Ukagenda twese twaba twanabyutse. Ariko nta mugabo, bajye muri commentaire batubwiye, nta mugabo usakuza. Ntawe Ese usakuza, nanjye ariko nta gutera akaruru. n'utinya, nzi ko watinyaga. Buriya ntabwo natinyaga, ahubwo nabaga ngiwe ndi kwiga. Waratinyaga man. Gusa byo nababeshye, kera nkiri umwana, mfite imyaka igera muri ngatsi muri 5, 6, 7. Ni Icyo gihe- akageso kawe wagira. Umva si ukuntu byagenze icyo gihe kugira ntangire Mama ntabwo gutinya. yigeze atinya abajura. Yarabyukaga agafata Ni igikoni. ababyeyi ni abantu ba danger. Akazenguruka inzu. Yarabyuka agafungura nk'idirishya, agahita bati: "Muri muki mwa?" Urumva? Akabatuka. Bakabatuka. Ngiye kugira ntinye. Iyo mbese umujura Umva, kugira ntinye agafata abajura. nk'ikibanga, bati: "Unyicaye nakwishe." Nyine nta bwoba yagiraga. Mama ni umusirikare. Noneho hari umumama, hari umu aunty wigeze kuza kudusura, azazanye n'akabebe ke. Urumva, ubwo urumva muri salo hari icyumba hafi na salo, muri ibindi byumba uca muri korodoro gutya, ibindi byumba byose biri inyuma bikomeza hirya. Uwo mushyitsi arara muri icyo cyumba cyo kuri salo. Guys, tuza gusurwa n'abajura. Twe icyo gihe twari dufite abashyitsi babiri, umukuze n'uwo Kandi muhanda. bajya bavuga ngo n'abajura ni abashyitsi. Nayo yasa abashyitsi Ni baragahambirwa. Abashyitsi umunsi baba Abashyitsi bagusuye. Bwoko akazongwa burakababara, urumva? Yego, komana. Barakagubwa nawe, urumva? Noneho umuhanti aryama muri salo, muri icyo cyumba nyine kiri muri salo. Umukuze nyine nawe araza mu byumba bibiri hirya. Kaza abajura barinjiye, barafashe bamena ikirahuri cyo kuri salo. Bamaze kukimena, bari bafite uruti rurerure, igiti kirekire, bagisatuyemo kabiri nk'uku nguku gutya. Imfunguzo kwa kundi dufunga tukazikura mu rugi, tuzitereka ku meza, binjizamo igiti mo imbere, gikurura za mfunguzo. Urumva bamenye ikirahure, urumva banadusinzirije déjà. Niyo mpamvu abajura baba Barazikurura, barazifata. Bamaze kuzifata, barafungura kuri salo. Bamaze gufungura kuri salo, barinjira. Bamaze kwinjira, bahita bajya hehe? Mu kabati. Bageze mu kabati, bakuramo, harimo amateremusi, amasorori n'ibiki, barakuramo, barapakinga. Hari igikapu cy'umushyitsi, nta nubwo yari agitwaye muri chambre. Baba baragifashe, ntacyari ku ntebe, ntacyari ku kabati, sinzi ngo we yari yagiteretse. Twabyutse mu gitondo ari gutaka. Igikapu ntabwo wagitwaye kuze tiwapi? Baba baragitwaye, binjira mu cyumba kirimo wa mumama, batangira kumukabakaba. Murumva, baraza noneho bafata igikapu cyande? Cya wa mukuze wacu. Bamaze kugifata, urumva twe tuzi ko yakijyanye mu cyumba, ntabwo twumvaga ko yagisize, niba yagisize muri salo, no hejuru y'akabati, ntabyo nzi, ibyo sinibuka. Ubwo barangije ntibashirwa, binjira muri chambre yande? Ya wa mu aunty yari arimo, ya chambre ya wa mu aunty yari arimo. Bamaze kwinjira, bagezemo, baratangira baramukabakaba. Arangije Batangira kukabakaba. Kwa kundi umujura yinjira atari kure, agatangira gukabakaba ku gitanda, wenda maybe ko yagiraga ngo vino nta muntu uhari, abe yaterura amatera. Guys, icyo gihe twari tutaravuka. Mutaravuka, muriho, muriho. Kandi n'ukuntu twagiraga abajura aho ukiyorosa mu mutwe, kiriya gihe habaye Njye naganaga gute? Ari agahinja aho, ari akabebe. Arangije baramukabakaba, ahita yari ari kumwe n'akabebe kiwe gatoya, aragafata, arakiyegereza, aracicikamira umwuka. Kwa kundi hari abantu batinya nyine tu, yumve nk'ikintu, aho kugira ngo atabaze bamutabare, ahubwo akagira ubwoba, ahubwo Akaza kuvuga akihisha, ari uko- akavuga ari uko bagiye. Barakomeza barakabakaba, barakomeza barakabakaba, bafata umwana baramugundira, yumva biramurenze. Yumvise bimurenze, ahita atabaza. Atabaje, papa wacu arabyumva, aravuga ati: "Sinya no gutabaza." Nawe noneho yatabazaga ari kuvuga ati ngo: "Hano hari umuntu, ngo muze murebe, ngo umuntu ari kunkoraho, hano hari umuntu." Umusa papa agira ngo ni kwa kurota nyine kw'abantu, tuyari mu nzozi. Okay. Agize ngo ari mu nzozi, ubwo arangije aramwihorera. Yesu! Wa mujura nawe arakabakabya, akabura ibyo atwara. Nanjye nawe ntumbaze ngo buriya buze icyo atwara mu cyumba. Uwo muhati wacu atabaje ngo hari umuntu n'ibiki n'ibiki, nibwo bahise bagira ute? Barasohoka, bariruka, baragenda, batwara ibyo bari batwaye byari biri mu kabati, barasohoka, barigendera. Tubyutse dusanga iki? Dusanga yeze. Cya giti Oya. binjije bacisha mu muryango, dusanga kiri aho ngaho, nicyo bakoresheje. Wa mukuze, murumva, mu gitondo rero tubyutse tugasanga ngo batwibye n'iki, twese mwese igikuba kiba cyacitse muri karitsiye, mwese muhita mubyuka ariyo makuru ahari. Noneho wa mukuze nibwo yibutse ko ari buhindure, agiye kureba ati: "Yewe," ati: "cya gikapu n'igikapu cyanjye bagitwaye." Bagitwaye. Mana, abajura baragasaba. Abajura ni babi. Abajura ni babi pe. Mbese ntiwibuka igihe akabakaniga? Yewe guys we, baranize, baranize, baranize pe. Bamukubise umujwi. Bamukubise Baramujwigirije. Ngo mperekeje abashitsi sha, wibaze ukuntu bacunze. Nese ubundi yagiye kukuniga utabanje kumubona? Hoye, ntabwo nigeze mubona. Kwa kundi ukuntu bari kugenda wibereye wenda uri nakuru, uri gufuranga, utazi ngo ni ibiki. Umuntu araza nturuka inyuma, ibaze nawe umuntu waguturutse inyuma utigeze una, ibaze ko ntanamwumvise. Umuntu wagucunze Araza rimwe, yewe ntareba. Ariko rero abajura bafite technique mbi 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 cyane. Mana. Nka buriya ashaka kukwiba, mugahura nko ariko mu kagoroba cyangwa se ryari, mugahura akakubwira ati: "Mpa ibyo ufite." Njyewe iyo ambwira ati Atiriwe yakuriye. Iyo ambwira ati mbyereza, Wabimuha neza. nari Kubimpa. Izina ry'Imana, nari gufata Wari cyangwa se nkarwana nawe, kuko nari kuba ndi kumureba gutya turi Nyine kureba. Bishoboka. Iyo aba afite nk'intwaro, wenda afite kuko ari abajura bagendana ibintu nyine, ikintu Baba gishobora bafite kuba ibyuma, yanubwira. aba yakwiriye. Rero kugira ngo ure amagara natanga. Ariko da amagara Amagara niyo ya mbere, ariko iyo aba nta kintu afite, we technique ubushu. Nabonye ari gutera utuntu. Babibwire icyo gihe ho na Nk'abatubuzi, ariko abatubuzi bo bagira iyihe miti? Gusa Nabo bagira imiti. Abatubuzi bo icyo ugomba Umutubuzi agusaba ikintu ukakimuha. Nyine ikibazo ni Sinabikoze, umwanya, ni umwanya umuhereza. Njye nahuye n'utuntu twinshi. Ariko wowe baramutubuye. Umutubuzi yarantuburiye atwara telefone. Wowe? Iyi kandi ntabyo uzi tujye Aranagutwara mu bajya kujya gusenga. Yarananjyanye, anjyana no gusenga. Ngo bagiye ngo gusenga ku gisima. Yajyanye no gusenga. Ujya mu gusenga. Ibyo byose, ibyo nari mfite byose, telefone, amafaranga, nkuramo ndamuhereza utu écouteurs nari niyambarishijwe, nigeze umusirimu. Gusa abatubuzi uzi Wari uri abatubuzi. gutura, wari uri gukora iki? Hoya. Ahubwo icyo abantu bose bambaye écouteurs babatuburiye. Oya. Nanjye ko Abatubuzi bantuburiye iyo bahaye nambaye écouteurs. umwanya bahita umuntu iyo uhaye umwanya. Oya, abatubuzi icyakoze. Oya, ubundi araza, ubundi yaraje aramanza arambaza. Akakwiruka. Ati: "Hano hantu wahandangira mpazi yese sha kwa kwigira iwawe." Ati: "Manza ari hano." Simuvugishije, akomeje kungendaho, aba arankuruye. Noneho aho hari aho byageze, Siga imiti iyo agiye akaba ari yonye, ndamukurikira gutya, aho agiye aba ariyo nkomeza. Tugeze ahantu ambwira ibintu byinshi biteye ubwoba, iki n'iki, ugomba gusenga. Noneho ako kantu ko yazanye ko gusenga niko Ahita karenze. Noneho ibintu byose ambwiye nkumva nibyo. Icyo ambwiye cyose, uri kino, wiga wiga ahangaha, wiga utuye aha, nkumva nyine nibyo. Yewe, bigeze nyuma nyine. Abatubuzi ni None se ko ngewe bantuburiye ngiye gushakira umushuti wanjye akazi, atari njye ugiye kukishakira, ibyo byo murabyumva? Noneho abatubuzi bo mu kazi nibo barenze. Noneho abo mu kazi bo bararenze. Njye nahuye Ushaka n'umujama, urumva? Akazi we. Urumva, nahuye n'umutipe, noneho umuntu w'umutipe man mwiza, umutipe ubona nyine ataba umutubuzi. Icyo gihe noneho yari avuye muri siporo, aravuga ngo avuye ngo gukina ngo basket, ahita noneho yambaye n'amajezi ya basket, ubona ari umusore muremure, my goodness, ubona ari umusore udafite icyo atwaye. Ubwo aba arampagaritse, hari mu gitondo mvuye mu kazi mu gitondo. Icyo gihe nari nakoze ijoro, ntaha mu gitondo. Noneho ngo ataha mu gitondo afite telefone yanjye, écouteurs mu matwi, jama mbona arampagaritse, tibite ni byiza, umeze neza? Yego. Uvuye hehe? Tumvuye mu kazi. OK, sawa, ntumva mubwire ti dufite business iwacu, mama wanjye afite business, tese wamfasha ukanshakira akazi, nako ukanshakira umukozi? Ndamubwira ati: "Yewe, umukozi, OK, ntawe mfite nonaha, ariko nimubona nzakubwira." Ati: "Mpa nimero yawe." Ubwo mba ndayimuhaye, ariko akaba yarambwiye ibyo byose, muhe nimero, ikambwira iby'akazi, yarabanje kumbwira ati: "Ese nta bana muhuye bafite ballon ya basket, abapetits?" Ndavuga ati: "Wapi, ntawe muhe, nabo bashobora kuba banciyeho, nibereye mu byanjye, ntabwo nabonye." Ati: "Sawa." Jambo bwa bampaye nimero gutyo. Noneho jambo arakomeza akajya ampamagara ati: "Se bimeze bite? Wa mwana nawe urabona bimeze bite?" Ntawe ndabona, mbica n'amazi. Sinzi ukuntu naje gutekereza, ndavuga ati: "Kandi hari umushuti wanjye mfite udafite akazi, ukeneye akazi, ese wamubaza?" Mbaza inshuti yanjye mwese: "Bite, sawa, ufite akazi?" "Ni ntako mfite." Toketi hari umuntu wandangiye akazi aka n'aka n'aka, ese wagakora? Tibahemba angahe? Ndamusobanurira byose, ati ngo: "Ye, OK," ngo: "Numva ari sawa," ngo aho hantu nahakora. Ndamubwira toketi noneho reka mbahuze n'uwo mujama, ni business ya mama we. Ngo: "Ye," ngo "ntaribi," ngo "wowe," ngo "banza undebere neza." Ni sawa. Noneho jama aza kuza kumpamagara niriwe mu rugo, icyo gihe nari nagize off, arambwira ati: "Ese?" Ti ko nagusabye umukozi yarabonetse? Ndamubwira nti yarabonetse, igisigaye ni ukubahuza wowe nande, wowe nawe. Ahita ambwira ngo se ubundi ngo uwo mukozi ushaka kumpa, ngo n'ubundi ngo waje ngo ukabanza ukareba, ukamurebera niba koko iyo business aho hantu iba yahakora, nkanabahuza na mama n'iki n'iki, ibintu nk'ibyo nyine. Nawe utinda. Ti sawa, ni uri hehe? Ti ndi mu mujyi. Ndangije jama ahita ambwira ngo ushobora kuza ukareba iyo business aho ngaho umushuti wawe azakorera. Inshuti zanjye, narateze ndakugendera nkugira mu mujyi. Ngeze mu mujyi, urumva jama ati mva, ati turi CHK na mama, mama hari umuntu arwaje, wafashe moto ukaza CHK tukavugana nkaguhuza na mama. Nafashe moto iragenda neza CHK. Ngejeje CHK, ni kera, hashize igihe kinini, maybe ko ari nabwo bwa mbere nari mpageze CHK. Mpageze jama mbona aje noneho yambaye kositime, akeye. Ahita ambwira ngo mani, ngo rero ngo ubu tuvugana ngo ngiye guhita njya hanze. Yigira umukire. Tugiye guhita njya hanze N'akantu ko kurangura, kwigira abakire niko kuzana imari, utuntu nk'utwo nyine. Ti rero wowe reka ngo uhuze na mère muvugane, umubwira uwo mwana bazakorana n'iki, niba ngombwa unabahuza umuhe nimero ye, nawe mushobora kumuhamagara akabasanga mukavugana, bakumvikana ku kijyanye n'umushahara. Nti sawa. Ahita ambwira ngo ariko se ngo reka mpamagare mama, ngo telefone yanjye ngo nyisize hariya ku bitaro arwaje. Ntizi yawe. Ti ntizi yawe, tayari bayakwishe mu bwonko. Ndayimuha. No ahita ambwira ngo ahubwo ngo muhamagare site y'amayinite. Ntindayafite. Aba yatangiye ngo 072, ndamubwira nto no, ntabwo nkoresha. Ngo wambwiye MTN se ko nakoresha Tigo? Ahita ngo 078, uko nibagiye nimero ya mama, ngo ntiza telefone yishyiremo ndebe. Muha phone 078, rrrr, arandika, aba yahise ashyira ku gutwi: "Allo, allo, allo." Yavuze allo inshuro eshatu, atera intambwe yinjira hehe? Muri CHK mo imbere. Ubwo twe turi kuri gate. Ndangije bwa bwenge se sha burahari, yateye intambwe ebyiri: "Allo, allo, allo." Ubwo nsigaye ku muryango meze nkutegereje iki? Umubose nyine. Inshuti yanjye yateye intambwe zigera muri eshanu, maybe ko yahise yiruka. Ndangije inyuma ye hahita haza umujama, araza arinjira, yinjira ku muryango nari mpagaze. Wa mutipe wundi waje inyuma yinjiye gutya, nibwo nibutse ko bantubuye. Mpita mvuga ngo nahise mvuga akajambo kitwa ngo arantuburiye tu uko. Noneho mbivuga ndi kubibwira wa wundi uri kugira ute, uri kwinjira, nti arantuburiye tu. Wa mujama ahita ahindukira atya: "Aragutuburiye indese, ubaye iki?" Ye baba we, nti nibwo nahumuka, ni phone yanjye barayitwaye. Inde mfite umwanya se wo kumubwira ngo ninde uyitwaye? Nahise ninjira nihuta, ni arankurikira, nti wambwiye nkagufasha n'ubundi telefone yanjye barayitwaye, mpuye n'umutubuzi, ubu déjà arayitwaye. Ahita ambwira ngo kubwiye ko ari he? Sinzi, ngo yarambwiye ngo bari ngo aho bategereje ibisubizo. Aho hantu ndahavuga. Maze kuhavuga, umusekirite umwe ahita ambwira ngo mfashire wanjye, ngo nta muntu n'umwe ngo abahari, ngo nta mujama mbonyemo wambaye kositimu, ngo ahubwo bisanzwe biba ni ba batubuzi bazakabatubura ahangaha. Nti CHK ifite imiryango myinshi, ntiwamenya niba yaciye muri uyu, ntiwamenya niba yaciye muri uyu. Nawe ati mfasha, koresha ibishoboka byose, abasekirite bose bakora ahangaha ubambwirire bandebe bacunge umuntu wambaye kositimu. Ubu wasanga ahita agenda akanahindura. Bose najya kwambona abasekirite nka batanu banguyeho. Ntibyagenze bite? Barabasobanurira ntego ko ntiwayatayemo, ntituza ahubwo shyira ubwenge ku gihe batanakugonga usubire utahe. Ndangije nibuka ko nari mfite isakame itarimo igiceri na kimwe, harimo ikarita gusa muri inyuma muri ya pochette. Telefone inyuma nakundaga gushyiramo amafaranga, harimo inote ebyiri za bitanu bitanu, ubwo ni 10,000. Nta mafaranga nari mfite, ubwo ayo niyo nari ndi gucungeraho. Arayatwaye, nta nimero n'imwe ihita iza mu mutwe wawe, telefone byose. Inshuti zanjye, narakugendeye ndicara muri CHK hariya, ndicara muri jardin. Maze kwicara, abo basekirite nibo bari banzengurutse aho ngaho. Ndababwira, barambwira ati shakisha uko utaha. Ndababwira ati mva, habe n'atanu mfite hano, amafaranga nayo mfite ya tike niyo batwaye. Mani, bari abasekirite, Imana izabampera umugisha, sinabamenya, sinabibuka kuko hashize igihe kinini, wenda ngo najya no kubashimira. Ibaze, buri musekirite yikuyemo 100, 100, 100, 100, mbona 500 aruzuye. Bampereza ibiceri 500, barambwira ati: "Umva, ntituzi iyo utaha, ntituzi niba ari bukugezeho, natwe ni uko twari duhagaze. Hindukira ugende ufate imodoka, niba ufata imodoka, niba ari moto ikugeze iyo ugera, kuko nugenda ubitekerezaho baranakugonga muri uyu muhanda." Numvise isi nyikaragiyeho, ndasohoka, sindi gutekereza neza, mfata moto. Nta giceri, nta na Nayo ifite sense, abasekirite bampaye. Mfata umumotari, nanjye ubwo nahise ngira ite? Niga imitwe, nahise menya imitwe myinshi, mpita mfata moto, mbwira umumotari, ndamubwira ati: "Mota, mbabarira." Ndamubwira ati: "Mota, mbabarira, ntumbaze amafaranga, sinzi ngo amafaranga ndayakurahe, ntwara kuri gare mu mujyi." Urumva wese yaje ugeze mu mujyi, ubwo sensa nahise nzibarira, ndavuga ati: "Desa ndayashyira ku ikarita, nawe bubure ibindi biceri birengaho birangeza." Mu mujyi turose. Birangeza Kimironko, birangeza mu mujyi wa Kimironko. Icyo gihe niho nyine naba. Kimironko, birangeza muri gare ya Kimironko, mfate indi moto ya turasi ngeze mu rugo. Kuva muri gare ya Kimironko kugera mu rugo nta minota 10 irimo. Urumva nari nataye ubwenge. Umumotari araseka, ariko aranyemerera, arantwara. Nagejeje muri gare ahita ambwira ngo aho nimero yanjye. Ndamubwira ati: "Se wa mumotari we, ko uzi gushinyagura, ndaguha nimero yawe, sinkubwiye ibyambayeho? Phone yanjye bayibye, bantubure, nta n'amafaranga mfite. Urashaka ngo ukorere iki buriya? Kuki?" Ahubwo ntangira kumutuka ati: "Ngo nyine yime, ushobora kuzasopa ngo nkagira ute, nkaba nakuvugisha." Ni sawa, nimero ndayimukubita gutyo. Ndaje mpita njya muri gare, mfata bisi, bisi irantwara ingeza muri gare ya Kimironko, mfata moto ndagenda. Namaze iminsi 3 ndyamye, numva nyine isi isa nkaho yanyikaragiye, kubera ko hari ibintu bikugwira zanjye kubyakira. Namaze icyumweru narwaye bikagucanga. Depression. Urwara depression yanditse. Nyine abajura Abajura. n'abacuruzi bose. Bareze ubu ngubu, banza ubutubuzi bwo abantu bose bamaze kubumenya. Batera ntuza, batera umujinya, kumva kabisa. Ukuntu phone yawe bayitwaye ni nk'uko Ugatangira kwitekerezaho. Wa mwana w'umushuti wanjye. Yigosha. Mbese ukuntu bayigutwaye gutya, nawe yarabahereje, atakira, ahamagara. Neza hanze tugomba Rero ni ibyo ngibyo, tugomba kujya gushishoza. dushishoza. Ikindi tukiga no kwihangana, kubera ko ni ibintu bisanzwe bibaho mu Gusa ni ibintu buzima. bisanzwe. Ntabwo waheranwa n'agahinda, kuko uheranwa nanone n'agahinda k'ibyo bagutwaye, ntabwo wabona umwanya wo gushaka ibindi. Uzaterwa depression n'abajura, uterwa depression n'inkundo ziri hanze aha. Inkundo zo ntitukizivuga. Kandi Oya, byo noneho biba birenze, Imana Nta yagira. by'inkundo byo. Oya, inkundo zo gutera ntabirenze stress kuko muri iki bita gihe. bishira, ariko abajura ubu turi kuri sujet. Rero None se wabuzwa n'iki? Aribyo aka kanya, ubu niyo mood turimo. Ibyo nibyo byatubayeho uyu munsi, batwibye iri joro. Niyo mpamvu natwe Zacu twakaniye. n'ibyaciye. Ejo nimubona tubashyize hanze, ntihazagire utekereza ngo hehe, ngo bariya bantu ngo sinzi ngo ni nini na nini. Oya, ibyo bya nini na nini, iyo bakwibye man, bituma ukora n'ikintu utakagombye gukora. Kaje kayisekere, ibintu biragenda hakaza ibindi. Erega haba hari impamvu ikintu nk'iki cyo kibaye. Burya ntabwo baba baduciye amaboko, ntabwo baba baduciye Wapi. amaguru, haba hari Tuzakomeza impamvu. dukore. Ahubwo uragenda ukabona ibindi bintu bigize gute? Birenze. Birenze ibyo batwaye. So guca agasuzuguro rero ni ukugira ute? Ni ukubazanira abo bajura hano, kandi nibyo tugiye gukora. So Mwakoze kubana natwe, turabakunda cyane. Ukande. Kora subscribe, share. Share, shirake. Like, niba ngombwa n'ako gacomment kaba gakenewe. Oya, comment iba ari Turabakunda ngombwa cyane. Kubera ko nawe ushobora kukubaho ugasangiza abandi, undi yasanga commentaire yawe hari ikintu iri kumufasha, kikakimufasha, cyangwa se twebwe ukaba watugira inama, si byose bibaho cyane. Oya, niko biba bimeze kabisa. Yuko twabigenza. So rero umuti wabyo ni uyu nguyu. Ni ingufuri. N'ingufuri barazica, ariko nyine Ni uyu imbere ho nguyu. biragoye. Ariko no kugira ute? No guhana umujura ku buryo azajya areba kwa Keza akagira ute? Akati. Agatinya, akavuga ati: "Uriya mukobwa," ati, "birakaze." Kabaye. Siko bimeze. Sawa rero. Nicyo kintu tugiye kubakorera. Yego. Ejo, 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 ejo. Sawa rero, ngaho ku Turabakunda. Ntabwo Sawa. nakasamo. Ngaho kupa. Ntabwo kajya gakora ibintu kajya gukora gushyiramo utuntu Turabakunda. tw'udukoryo. Murabona ko twanyweye. Twanyweye ibiryo neza. Batwirijije. Njyewe nabuze icyo mvuga, narushye, nakubiswe mu mutwe. Binababaje. Ariko nyine it's okay. It's okay. Mbonye icyo mbayemisha umusijya mumbabona. Abavandimwe hamwe ubuzima buraryoha. Ngaho murakoze. Abavandimwe hamwe ubuzima buraryoha nk'ibisanzwe. Mwakoze cyane, turabakunda cyane. Bye.